cyane n'umukunzi wanyu makonda baramukije kandi mbifurije amahoro y'Imana mbifurije kugira iminsi mikuru myiza iminsi mikuru ibatera gushishoza iminsi mikuru ibatera kumenya neza ko ibihe turimo ntabwo ari ibihe by'iminsi mikuru nkuko byari bisanzwe iki gihe ibintu byose ngo nabibabwiye no gucuruza ariko kandi nubwo biruko nguko Masabo we aragira ati kwa muganga turahakunda barasanasana havuka marira kavuka imiborogo y'umuntu ubuzima bumucitse hari intwari ziri kwa muganga zitangira abantu ariko kandi ibyo byabagaho kera ubwo abantu bari bahanganye no n'impfu za hato na hato baragerageza kwa abantu badushizeho kwa abantu bari kubaho bagapfa abantu biga ubwenge bwo kugira ngo barwanye indwara biga inkingo biga ibintu byinshi cyane byarengera umuntu kwirinda ibiza kwiga ibimenyetso by'indwara n'ibindi byinshi cyane kugira ngo umuntu abeho umuntu aramaze kubaho abantu barororoka baragwira ibyo gusangira biba bike ku mitima y'abantu ariko ko ibyo gusangira abantu ku isi ntabwo byabuza ahubwo ibisahira ndabishaka kwikubira ibiri ku isi byose bibi byabo mu maboko yabo babona ibibahaza babona ibyo baraza babona ibyo basigaza babona ibyo bazarya mu myaka ijana iri imbere ngaho rero aho ikibazo cyavukiye ku isi ntimugire ngo ikibazo wenda se n'ubukene oya Hari benshi cyane bo bifuza ko bazakomeza kurya baranapfuye. Ndeya ngaho ikibazo kiri. Uzankomoka n'uzamukomoka n'uzamukomoka bazaze basanga ibintu bihare. Wowe icyo gihe nta kindi gikorwa nuko bakwaka wowe ibyo ufite.
kwaka ibyo ufite bagakwaka ibyo umuryango wa ufite kugira ngo noneho bihabwe babandi ntabwo ruko abatunze byinshi cyane ari abakozi kuruta abandi nta n'imvune bafite kurusha abandi oya ahubwo bo imbaraga zabo bazishyira mu gusahura abandi iyo arebye bagasanga urumunyantege nke baraguhutaza nyine ibyo bakabitwara barebye ugasanga urumunyamahoro barebye ugasanga urinjiji nuko bigenda kandi murabibona ntabwo rero nshaka kujya kure icyo nari ngambiriye muri iki kiganiro natangije indirimbo ya masabo ntabwo nayitangije ku mpanuka hari ikintu nshaka ko tuza kuganiraho uyu munsi jambo rikomeye cyane rigira riti iyo umuganga ariye ruswa aba umurozi ntabakiri umuganga babaye umurozi iyo umuganga ariye ruswa ntabakiri umuganga ababaye umurozi ruswa ni nyinshi cyane umuganga uhabwa amafaranga ngo agire ibyo akora binyuranye n'umwuga we ntabakiri umuganga wabaye umurozi umuganga udashobora kubwira abantu kuruti iyi ndwara niyi ahubwo akakubwira ko ari malaria uwo nguwo ntabwo wakikuvuye wabaye umurozi umuganga ubwirwa ngo uriya umutera urw'ingusho uwo ntabwo akiri umuganga bari umurozi umuganga ubona abarwayi batonze kwa muganga bakigira mu byo cyangwa bahutaza batuka yibere kuri chati yibere ku matelefone bitajyanye n'akazi kiwe uwo ntabwo ari umuganga bari umurozi byarigaragajeho muri iki gihe muri iyi minsi bya corona ko nayibabwiye ubisi ntabwo igihangayikishwa n'uko abantu babaho ahubwo isi abayiyoboye aka kanya bari gushaka uburyo bashobora kumanura umubare w'abantu batuye isi bisanzure kuba mu mibare yabo baravuga bati nubwo isi ubungubu yaturwa na miliyari ebyiri gusa muri zirindwi ziriho mu myaka 300 iri imbere abantu bazongera bagera kuri miliyari zirindwi ngiyo mibare yabo twaribonye mu bya corona hari abaganga benshi cyane bahagaze mu Bufaransa no muri Amerika hari abaganga ba Nigeria bari hano muri Amerika baravuga ati ibi bintu muratubeshya kororokine umuti rwose uravura bahise bayica ku isoko mwibaza impamvu hari ibintu tuvuga abaganga noneho bakaza na amateori ariko ba baganga nabo bahatswe wa muganga uzi ko agiye inyuma y'ibyo ngibyo ari bwitswe ari bwamburwa akazi ntari bufungura ibitaro nuko bimeze nimugira ngo abaganga ibyo bavuga nta ngo ibyo bavuga ni biri ku mutima wabo oya nimutuma abantu baturagira nk'intama nubwo wapfa upfe gitware niba urukingo ruri gufatwa ugafata urwa kabiri ugafata urwa gatatu inkingo zo zizarenga ijana muba mwitegura mutega amaboko kubera iki hari icyo bari kumenyereza umubiri wa muntu numara kuba tayari umaze guhinduka imitere y'umubiri nimara guhinduka nibwo muzamenya icyo bashakiraga bibye corona rero ndababwiza ukuri ko corona ntabwo ari ikintu ushobora kubwira abantu ngo corona narabwe ngo mba hano siniba yimpompa mu bice ariko nzi neza ko agapfukamunwa nzakambara araho ngiye bantegetse ngo kambare cyangwa se nkambare kubera akazi mu bisanzwe n'ubundi masike zari zisanzwe ziriho ariko kumbwira ngo ni corona urekeraho ndeba abahomuresi hano mu mihanda ndeba abahomuresi aho bari ibyo by'upfukamunwa ntabyo kandi babayeho mu buzima bubi babayeho mu buzima bubabaje mu mbeho reka ndabyo ntabwo babibareba muzuba oya ibyo ngibyo ntubabwire ibyo kurya byabo reka da yo corona yakabaye kuba aribo yaturutse ariko siko biri ni abacuruzi babandi bashaka kuyobora isi nibo bahagaze kuri iki kintu cya corona mubimenye mwabyanga mwabyemera gahunda iriho nuko abantu ku isi bagomba kugabanuka byinshi bwacu buteye iseseme amabandi abicanye iyo muganga ariye ruswa ntabakiri umuganga ababaye umurozi ibyo ni ihame ruswa nayivuze amoko menshi cyane muganga ashobora kwakiramo ruswa
kwakira amabwiriza amabwirizwa atandukanye n'umwuga we mabwirizwa atandukanye n'umwuga we akirengagizwa yiza byose imyaka 40 yicaye ku ntebe y'ishuraga akabahindutse ikigoryo ubwo akaza kubwira ko corona iriho corona iriho ni ama virus ni nubwoko bw'ibicura nizo nkorora byose byahozeho biriho akuza kubwira umuntu wawe ngo corona iriho niwe akuza kumwa ngo nguzi kuri mako siko bakwita muhutu ziko bakwita john siko bakwita ndayisaba ibyo bivuze iki ndabizi ni gitangaza rwose ibyo kuri isi hari abatesero babyiruka mukabona umuntu yahuriye kubera ubukene kubera ubushomeri ugasanga umuntu atakaje network ibi rero ndabivuga kubera ko ni ibintu bimaze kugaragara ko abantu benshi cyane babigize igikangisho babigize ibiki ubundi waruzi ko umuntu amaze kugutera ubwoba kagira ubwoba ubutakaje ubudahangaro bw'umubiri ubutakaje direct ushobora kugira ubwoba no gutera intambwe bikakunanira no kuvuga bikakunanira hari umuntu ushobora kuza imbere y'iyi kamera wamubwira ati gira ijambo uvuga akajugumira akabira ibyuye kubera ko ni ikintu atamenyereye hari umuvandimwe rero ukunda kumpa amakuru yampaye amakuru agira ati mako iby'iwacu birarenze arakananyoje ngo izi serivisi kuba warakingiwe izi serivisi zisaba kuba warakingiwe kuba umukozi wa leta ugomba kuba warakingiwe imbwire ya corona kujya muri resitora kugira ngo biriya biryo bize kwemera kujya mu kanwa kawe no kugomba kuba warakingiwe kujya mu kabari kugira ngo icupa rimanuke ugomba kuba warakingiwe baretse abatarakingeze bakabigerageza bakabireba gutaka imodoka ijya I Kigali amapine y'imodoka na moteri ntibigikora umuntu utarakingiwe ujya mwibaza utwo tubazo kujya gusenga mu kiliziya Imana ntiyumva Imana irabanza ikareba ko wakingiwe corona kugira ngo amasengesho yumvirwe kujya gusenga mu kiliziya urusengero n'umusigiti gushyingirwa imbere y'amategeko amategeko rwose ubu ni corona ntabwo wasezerana ngo bishoboke kwitabira ibirori amaboko yo gukoma mashini n'amaguru yo gucinya umudiho ntabwo bigikora kubera corona ibi bintu byose rero mbabwira byatangiye gake gake abantu bakajya baza ngo corona irahari ninde wavuze ko corona idahari ibimenyetso bari gutanga n'impamvu batanga nibyo byerekana ko iyi corona bavuga siyo kindi corona ntabwo ari indwara yadutse aka kanya ikibabaje rero nuko Afurika niyo bikomeye kurusha aho bavuga corona yari imbaguye abantu naho yatangiriye iyi Afurika imaze imyaka malaria yarayogogoje imaze imyaka ifite ibituni imaze imyaka ifite sida imaze imyaka ifite ibiki kwajya kuroka n'umuntu ari kurimba rwose corona abaganga babyinjiyemo ntabwo ari corona gusa murebe politike y'isahani igeze nahijya barafinda ati arwaye ibisazi karasira ati arwaye ibisazi kubera iki kubera ko wavuze y'amabanda ashaka kwikubira umutungo w'isi amabanda ashaka kumva ko ibintu byose ari ibyo bazaza bakugupakira mu mutwe ugomba kubyemera ngiyi rero kapitalizme ya kinyamaswa y'indi sankara yavuze niyi munsengero byahageze umuntu akakubwira ko uzakujyana mu ijuru ko mu ijuru rwose uzabutunganira hano mu isi agashaka kwikubira iby'isi byose ngo abitware wowe ubeho nabi ibya biri mu ijuru ninde wagiyeyo Yesu ati nijye umanutse mu ijuru nta muntu wigezeyo nta n'uwo nsizeyo
bazajye ryari ijuru utaboneye hano aha ngaha mu mutima wawe hano muri ubuzima kuki batakwemerera ko uri hera aha ngaha ubigiye abantu bapfire n'igihe bagendeye koko ubu koko mu ijuru ntiwabona ko abantu bakumbu hakurya y'ubuzima nyamara mujye mureba ikiganiro cyo hakurya y'ubuzima gira ikiganiro njya ngikurikira hari byinshi cyane ngenda nkuramo ariko bivanye imyemere ya muntu ati ibyo ni ibishitani n'ibirozi ibyo ni iby'abapfumu mujye murekira aho ngamurebye ku imiti ikorwa n'uburyo bigenda ibicucu bakoresha bapima muri x-ray ibyo byose mujye mubanza muhumuke ku maso mwivana kwa kwemera ko kwa kwemera ntazi ukuntu kumeze wasoroma icyatsi hariya wavuga uta wakinywa ati ibyo ni by'abapfumu nese kwafasha amateke n'ibintu ukabinombanomba cyangwa imyumba tukayinombanomba ugakuramo ubugari ibyo byose ubupfumu murebye imiti babatera mwebwe mwanga imigenzo gakondo cyangwa se imiti ya gakondo y'abasogokuruza murebye ubwoko bw'imiti babatera muri rwa mwirenza kokayine muri koka mwarangiza ngo birutwa n'uwanyoye urwagwa rw'ibitoki arangiza ngo bice oya byose ni ukutamenya ni maske ziri ku bwongo bwacu ibintu rero ntabwo bizoro iyo umuganga ariye ruswa ntabakira umuganga wabaye umurozi mumbwire aba dokiteri mufite ukuntu bangana bose barufunze baciye urumi bararumira mubambwira uko bangana badashobora kukopfura bazi neza ko ibyo bari kubabwira n'ibyo babwira abantu ari ibinyoma korona hema kwiteza urukingo turaguha 300 muri kampani rwose n'urwa kabiri tuzaguhereza 200 icyo ni ibiki teza urukingo abanje ukarwitera ukarutera bene wanyu na banyogokuruza bawe yewe yamereyeho ngo ni korona ari inkoro risanzwe ibicurani kirari yo gihindutse ibyo ngibyo ndagize yo nabwe ko mu cyumweru cyashize n'ubundi nari nibereye ahantu ndi kwivura harushinge rwanyu natfashe isi ifite ibibazo ariko ndabizi neza ko abantu bavuga nkanje ntabwo bagomba nta jambo bafite ndabizi neza ugiye kunya mu isosi y'abandi ariko mube maso yenda abwira abanyarwanda nabwira abarundi nabwira abatanzania nabwira abanyafurika mube maso nimugendera kuri ibi ngingo hari umudoteri wabivuze doteri we abadoteri b'ubu ngubu nta barabakera ubu nabo nabagaraga umubandi ntabwo ashobora gufata umwanzuro ku byo yize ariko nshima abadoteri b'abahinga b'abazungu bavuze ati ibintu ntabwo tubyemera hari umuvandimwe n'abanyandekeye ati mako rwose ko mbona intore rwose zishobora kuba zikwibasira niba koko nk'uko babivuga ngo waba uri umurundi ngo urebe muri komanteri ngo waze ku byangombwa ndeka reka mbabwire ibi bintu mubivemo ibintu mubivemo nimugata umwanya hari umwanya dutakaza duhanganye n'abantu badafite ijambo badafite iki nubwo n'abandi umurundi se byabireba leta zunze ubumwe za amerika byabireba leta y'u Burundi niyitiriye immigration hano ibihare ibyo ntabwo ari ikibazo niba ndi umuntu azajya kundega ikindi mujye muri muri commentaire hari isomo nafashe ubwashyizwe nababwiraga ndi kureba uburyo umuntu utangira gukora sondage ku muntu ushobora kuba aguhakinga cyangwa se umuntu wihinduye hari utuntu hari ibintu bya bimeze nk'imyanda bya umuntu ajugunya ukajugunya bariya ni imyanda ishobora kukubuza gutambuka ni ibyatsi bivane mu nzira witambukire barashinze bafashe amafaranga ngo bahaye abantu ngo
ngo no bajye bahangana natwe kuri ntuze ku mbuga nkoranyambaga bariya nibo nshaka mubareke baze umuntu aravuga ubusa ureba n'ikigero cy'imitekerereze ye ati mako rwose uri umurundi ati mako wagiye wibye ati mako wigize umurundi ati wagiye muri America no byo two n'utuntu duto cyane umuntu utekereza nk'uwo nguwo je mako ntabwo ndi muri babantu babandi bagenda bihisha hari hasi cyaka umuntu uza tuganganisha ibitekerezo live ntabwo arizo mbeba zigenda zisesera mu myobo niki kubanza kureba muri commentaire jya muri chat hasi urebe ibyo umuntu yanditse uklika hariya urebe ntuza yiwe Google account yiwe urasanga umuntu amaze umunsi umwe amaze iminsi ibiri ntaragira umwaka nta ba subscribers agira ibyo rero biterwa n'iki hari n'umuntu babandi nababwiye bo banyeshari ashaka kuba ati makaranzi nibwo makanzi rero reka mpimbe iyindi account ya Google aho tubana muri opposition intore zidashaka kugaragara akajyaho nawe ngo yatanze igitekerezo no ibyo ngibyo gye abantu mpanganye nabo ni kariya gatsi kuba ariyo boheje ntabwo ndwana nizo mbeba zizungiro zisesera mu myoko ikindi umuntu nka mako ntabwo urugamba narwinjiyemo ndi wawe ndujya gushakisha wajya hose abansinye baransinyiye nk'umunyarwanda ikindi kintu njye mbabwira mujye muva mu bwoba ngo aho baranyumviriza ngo nawe abo tugomba kubarwanya mpaka tubakubise inshuro nuko idea yanjye itagaragara uyu ni mako na dread ziwe uride urumva ni driver license yanjye ni driver license yanjye murangwa mwantoremo nk'umunyamerika ariko ukomoka mu Rwanda mwanjijimo ndatse nana bakopeza rwose nkababwira je ntabwo no naho muzayisanga driver license gatatu gatandatu gatanu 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 cumi na kane mwangegeramo ntabwo ndi muri w'abantu bihisha si uko bimeze ikindi nshobora gufatiraho ubwo mbahereza akantu muve mu bwobo we muntu uzi ko wafashe ubwenegihugu ubundi kubera umutekano wawe muke n'ivangura rya HCR gumana icyo gihugu cyawe ntawemere kujya mu bintu byawe ikindi mwebwe mujya gukoresha ibi by'ubwenegihugu mukoresha ibikintu bike mujye mwirinda ubanze umenye ngo ninde ngiye guhereza dosiye yanyu hayi ntore niba uri umukongomani ibera umukongomani intore tuba zifite amazina angana kuzikora Kigali zigize abarundi zigize abakongomani zigize abatanzania zigize abagande abo turabafite nimugira ubwoba nta musirikare uhisha umutwe iyo uri ku rugamba nta kundi wabigenza urambara kava ntabwo wahisha ibitugu ntiwahisha amaboko urarwanisha iki gomba kureba imbere gomba kuba amatwi yawe yumva n'ubwonko bwawe bukora mwebwe rero mufite ikibazo cy'imiryango yanyu mufite ikibazo cy'ibiki ubugome bw'iriya leta mwebwe zagiye zishyira ngo mufite ibyaha bya gacaca nimwigumiraho igihugu kizasubirana abanyarwanda byo bizarangira ahubwo mukomeze mushakira izo ntore zigize ayo mantuza yande naho jyewe se two n'utuntu duto cyane utwo twatundi umuntu agenda avana mu nzira ugatambuka gakomurume rwose ndagize wa mubyeyi wewe wanyandikiye ibyo nureme nutuze ikindi kandi nshatse kuba umurundi ibyo ngibyo ntabwo byansaba n'isindi cyangombwa byansaba Burundi ni muhiri Burundi ni iwacu byo gukangisha umuntu ibyo reka da Tanzania ni muhira ibyo by'indimbwa butera ushuma ni babandi bafite inzara y'imitekerereze ntabwo wabutariye ufite ubwoba utarigeze kwigenga gutekereza abo bakagamo banyamwaso bande na bande bose babaye abasirikari babagande bo bantara bose bafite nationalite y'ubugande nk'ibibuzana ibyo bintu rwose muri politiki dukina ntabwo ari uko si uko bimeze rwose abo ngabo ni babandi bakorera guhanagura amasahani barangiza kurya bakaba amasahani ngo bayakombe abo no ibyo rero ndababwiye ngo ibyo mubyibagirwe ahubwo
wowe uramaze ni ufite ubwo bwenegihugu ariko munshakirizo ntore zindi mazina turayafite hano yari igihe umuntu ashobora gukora ibintu akagira ngo niuze ubwenge wenyine no intore zirahari zuzuye ntabwo turi abagome nkabo ariko kandi bizatuma nibizatuma n'undi gikorwa tutakibandaje kuza kwica abanyarwanda ngo witwaje ko ngo atazamenye iwanyu ikindi nababwira rero utwo n'utuntu duto cyane kindi nababwira hari abantu batabazi ni ibintu igihe byatangira urugamba narutangiye 2023 utangiye 2023 urugamba nti narutangiye ikindi buri munsi mbabwira iwacu nababwira izo ntore rero ntishaka kukubwira iwabi ariko n'abantu benshi bantu bose bava Kigali Wenda se kugisenyi kamembe wenda se za Rwamagana eh intore ntabwo zabikubwira ni Kigali ni Kampala kwebwe ntabwo ariko turi twebwe ntabwo turi babandi bajya gukodesha abanyina bagize ibirori bagize ubukwe hari abajya bakodesha abanyina na base sata yagira kamutera isoni hari benshi badashaka kukubwira ngo mvuka Tuzi eh niba sanga mvukari ubuswa ubujiji uhanga bwawe buvariya ubumenyi bwawe buturuka hariya hari nta muntu uvuka mu mugi abantu bava mu cyaro bakajya gutura mu mugi bashakira amafaranga niyo mpamvu uzasanga umurakwango gye ngo ndi umunyamerika pumbavu na Biden nabwo ari umunyamerika gakondo pire na Trump ahubwo ubuzima turimo tubayeho mu buzima bw'umunyamerika ariko iwacu saa kero nicyo kibazo cyagiye kinani abantu benshi cyane ugasanga abantu bari mu ipfunwe batazi iyo ryaturutse batazi n'impamvu yabyo ye mako ntabwo ari uko nteye mako sinduwo mako nemera ko ndi mako mako nta kintu ushobora kumbwira ngo kirambabaza no ngwantutse reka ntabwo ngiye kubatindira ntabwo ngiye kubatindira ikiganiro kiribuze gukurikiraho ni ikiganiro amashimwe butumwa n'ibitekerezo byanyu ariko nzajya nkivanga rimwe na rimwe mu muri ibiganiro ibitekerezo byama ko kubera ko mfite byinshi byo gukora mwese mugiye nta kindi kiganiro mfite ariko ndumva nabasezera n'ubundi mbashakira akaririmbo karimbo bwoko kizabandire kanze ndebe ko nakabona kanze ndebe ko na bona ka karimbo kamasaba n'ubundi nkabasezeze ubundi mugira amahoro y'Imana umukunzi wanyu mako uri rugamba ntabwo babudusaba budusaba ubwenge no gushyira ubwoba urakoze mugira amahoro y'Imana umukunzi wanyu mako tuzongera ntayo Secret to my, we don't know to rush him out. Yeah.